kose na nubu wamaramaje ntabwo ushaka gukora kugira ngo turyame. Ndumva ntari muri mood. Ngo? Fandi, na nubu uracyagerageza bikanga. Nako nagize ngerageza no gutera inda buri munsi ariko zikaba amazi. Ubwo nkubwire hani ubuzima ndaburambiwe urumva sibusigaye ry'amavubi wo ubwo nawe uri butariho umeze umudami nge iyo business yawe naha niyo nakora squad yangu waracanze miliyoni 5 ngo